Nabasoje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya w'amakuru hagezweho n'amakuru hagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Abaturiye harimo gukorwa umuhanda wa Sezike mu murenge wa Nyamirambo barasaba ko bahabwa ingurane bakimuka nyuma y'uko abaturage basigaye burira urwego kugira ngo babashe gutaha mu ngo zabo. Naho abakoraga ubuzunguzayi n'abakoraga umwuga w'uburaya mu mujyi wa Gisenyi baravuga ko isoko bakoreragamo ryashenywe. Naho hanze y'u Rwanda turaza kubabwira kumwe mu barinzi ba Bobi Wine Francis Senteza Kalibara waruzwi nka Franke yapfuye ku cyumweru tariki ya 27 Ukuboza ni nyuma yo kugongwa n'imodoka y'inzego z'umutekano. Naho nyuma y'impaka ndende no kwinangira, Perezida Donald Trump yashyize yemeza ingengo y'imari ya Amerika ingana na miliyari 2,300 y'amafaranga y'amadolari ya Amerika. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Abaturiye harimo gukorwa umuhanda wa Sezike ni mu mudugudu wa Kanyana akagari na Kamumena murenge ni wa Nyamirambo ni mu mujyi wa Kigali barasaba ko bahabwa ingurane bakimuka ni nyuma y'uko aba baturage basigaye burira urwego kugira ngo babashe gutaha mu ngo zabo. Ndahiro Valens Papi yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. N'abaturiye harimo gukorwa umuhanda mushya wa kaburimbo mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge barimo gutabaza ngo bitewe n'uko barimo gusigwa mu mahaname. Aho bavuga ko ikivuzo cyabo ari uko bakabaye babarirwa ku mitungo yabo, ubundi bakaba bashaka aho berekeza. Umwe mu baturage waganiriye na BTN TV agaragaza ko kugera iwe bigoye cyane kuko nta n'inzira yasigiwe, aho kugera iwe bisaba kurira ku rwego ku buryo urebye nabi ushobora no kuhasiga ubuzima. Umuturage ntuye hano mu mudugudu wa Kanyana akagari ka Mumena Nyamirambo. Ikibazo urebye mfite ntabwo cyari gikomeye cyane. Nari nkwiye kuba nishimira iki gikorwa cyiza cy'umuhanda n'iterambere, ariko nkibaza iterambere rishobora kuza sigari nsize ku gasi nkumva nabyo ngize ipfunwe. Abakora umuhanda baraje barapima bafata ibipimo bumva bazakenera, hanyuma ibyo bipimo byagaragazaga ko ntazasigarana wese, bigagaragara ko ntazasigarana inzira yo gutaha iwanjye. Hanyuma rero mbabwira ko icyo kibazo bagomba kukigaho kugira ngo bagihe umurongo. Igihe cyarageze rero baraza babikuraho ibimenyetso bari babishyize babyimurira ahandi. Nanjye mu rwego rwo kutabangamira igikorwa remezo nabaye naho mbyihoreye nubwo nabonaga ko nsigaye ku manga. Ntabwo mfite inzira yo kwinjira nk'uko muri kubireba, kugira ngo ninjire nyura kwa karakego ejo bundi narahanutse nagiye kwitura hasi. Icyifuzo cyanjye ni uko igikorwa cyatambuka neza ku buryo kitansiga mu bibazo. Urabona ko leta irimo irarwanya amanegeka, hanyuma nawe ukubireba urabona ko ni amanegeka. Ushinzwe ibikorwa by'iyubakwa ry'uyu muhanda wa Horizon yagaragarije ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ko ahantu habangamye yakabaye yimurwa, ngo nyamara umwe mu bakozi b'umujyi wa Kigali aterera agati mu ryinyo ari nacyo abona ko arimo gusigwa mu manegeka n'ubuyobozi bwakabaye bumureberera. Ariko abatekinisiye bakuru umuhanda bakerekana ko iriya inzu itarikwiye kuhaba kubera ko irahanitse cyane iri hejuru, kandi bakagira impungenge z'uko za mashini zitsindagirana ziramuka zije inzu ishobora kwangirika cyane zikaba yanahanuka. Ubwo izo mpungenge mu mpaka abayobozi b'ibanze tugari n'abandi bayobozi bose bagerageje kubivugaho n'abatekinisiye, ariko abantu bo mu mujyi wa Kigali barabyanga. Umuntu umwe arabyanga ndetse anemeza ko ari bwandikire umutekinisiye w'umuhanda ko haramutse habaye ikibazo we bitamureba ko bazabyirengera. Hanyuma nkibaza ibi mutungu uzangirika cyangwa ubundi wese uzangirika ni njyewe, hanyuma ayo masezerano uko bazishyura akorewe Horizon izakora umuhanda. Nkibaza none se ubwo njyewe bizasigara bimeze bite? Numva rero gukomeza guceceka ntacyo bishobora kongezaho kuko nagerageje kubamenyesha, naberetse amafoto, narabandikiye n'ubundi ngo baransubize. Nkibaza rero niba kabone bizabijenge ngasigara ku manegeka, nkibaza niba mu by'ukuri bishobora kunshimisha namwe nk'uko mubibona. Ni ikibazo abaturanyi be nabo bavuga ko gihangayikishije cyane, dore ko n'icyobo cyafataga umwanda uturuka iwe mu nzu kuri ubu ngubu kirangaye gishobora no kuzagira aho kigiraho ingaruka.
hata jizi igikorwa kibazo cy'abaturage bari mu kaga kuberaho kibazo cyo kiragoye kandi kiranazwi bagakwibuvugize dusaba ko mwadukorera bagakwiye kubikora vuba bidatinze dore ko turi kugira ibihe by'ibiza bitewe n'ikirere cyahindutse abaturage ubuzima bwabo buri mu kaga nkuko bigaragara hari uri munsi w'umuhanda harimo ibyobo bagiye basigamo tuzi uburyo bagenda basigamo ibyo bintu by'ibyobo turasaba ko rwose habanza hagakorwa ikintu cyo kimeze nka protection cyo kubanza tugakingira abaturage bari mu byago rwose turabisaba ibyo bintu cyane ubuzima bwabo buri mu kaga kuko urumva byonyine kuzamuka ujya ku rwego ukamanuka uri ku rundi hari ukuba umuturage ari umunyantege nkeya agahananuka akikubita amagapfa ni umuturage igihugu cyo gihombye kandi uba ufite inyungu ku gihugu bagakwiye kureba uburyo rwose hashirirwaho protection irambye apana ibintu byankwikize biraho ngaho kubona nyine nka kiriya mwiriya nzu ndabura iriya nzu nayo ni ikibazo kubona kiriya cyobo kiri hariya kiriya cyobo ni ikimusarani urabibona nawe nyine twese tubibona nk'uko nawe wabibonye nk'umunyamakuru kiriya cyobo nyine abantu bose bakibazaho buriya muryango nyine nuko buriya wakwimurwa nawe ukavanywa hariya nawe bakaba bawuhereza ubundi bufasha bakaba bawukura hariya kuko ubona nabwo ari ikibazo kuko kubuhagaze hariya ntabwo ari byiza niyo bahashyiraho kiriya gikuta ntabwo byabuza kuba iriya nzu itagwa uriya muryango ukaba wajya hasi urabibona nyine urabona kiriya ni icyobo kimanuka mu bujyakuzimu ashobora kuba anari munsi yacyo kigahita kiriduka kikaba cyamugiraho ikibazo cyangwa se kikamukomeretsa ku buyobozi nyine nawe bubaye bureba ikibazo nka kiriya nabwo bwatangwa twasaba ubuvugizi nyine bakaba barenganura nk'umuturage umeze nka kuri ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ndetse n'umujyi wa Kigali inshuro zose twabahamagaye ntibigeze bitaba telefone zabo ngendanwa ndetse tunabahaye ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru bari bataradusubiza ikibazo cy'ibikorwa remezo bigenda bigahutaza abaturage ntabwo cyumvikanye muri aka gace gusa ari nacyo abaturage baheraho basaba ko mu gihe hagiye gukorwa ibikorwa remezo ku nyungu rusange z'abaturage hazajya habanza kubarirwa abo bizagiraho ingaruka bagashaka aho berekeza aho kugira ngo iterambere rizire bamwe risigaye rikomerekeje abandi ubwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buragira icyo budutangariza kuri iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Arakoze cyane mugenzi wacu Ndahiro Valens Papi. Naho abakoraga ubuzunguzayi n'abakoraga umwuga w'uburaya bo mu mujyi wa Gisenyi baravuga ko isoko bakoreragamo ngo ryashenywe nyuma yo kutumvikana kwa rwiyemezamirimo na nyiri ikibanza bakavuga ko akarere karebereye ngo ndetse aho kabohereza harimo imbogamizi nko kuba batabona abakiriya nk'uko byari bisanzwe ibarushimuye bihoye iki Kevin Christian yarahatubereye ni ukuvuga tukiri hano nta kibazo twari dufite rwose umva ubu ngubu niho habaye akavuyo hanze ariko ubu baduhaye ahantu twakora nta kibazo nawe kuvuga ngo tujyane za rugerero dutuye mu mujyi tukajya ngo karukoko ntabwo twabishobora tukiri mu isoko niho twakoraga neza tunatuje nta kibazo dufite naho ubu ngubu turirukanka pandagari kaduhombya twakirukanka abana kabituye hasi mbese ni ibibazo byinshi duhura nabyo mu muhanda gahunda nayo yose rwiyemezamirimo ko yabyanze twasa nuko baduhereza isoko ahantu bifuza ko atari za rugero cyangwa karukoko bakadushakira hano mu mujyi hagati ko tugomba gushakira ibihe by'abana ese aho twababariye aho twavugiye tuzahora tuvuga twaravuze twararushye twarahungabanye ese ntitwahombye twarahombye cyane urabona ko twacuruzaga dufite amahoro batari kutwirukanka none mu muhanda twari turugomba amafaranga menshi ntabwo bihuriye no kuba ari turi mu isoko ntacyo batubwiye twagiye kubona tubona baje kutuvanamo ku munsi wa mbere ntacyo na kimwe bigeze batubwira ni abayobozi n'abashoramari ni abayobozi baje kudukura b'umurenge bakareba n'umurenge icyo twifuje ko twabasabye kudusubiza mu isoko bakatubwira ko nta soko ryemewe hano mu mugi ngo ry'abazunguzayi mukereka
bakatubwira mu rugerero kandi mu rugerero nta muntu wagura watamiro n'ibihumbi bibiri nta muntu wagira ngo aserika 500 kakamaranga arakagura yakugusubiza 300 urusere rwa 100 ariko rugurisha 300 nibiba byoroshye utabraser ukajya gucuruza mu rugerero kare hano mu mugi ngo twacuruza neza barahombye cyane batwirukanye batadutegujije imbuto zirabora kandi bo nubwumvikane batagiranye na nyirigipangu abadushize muri ra soko na nyirigipangu hari byo bumvikanyeho nyuma yaho bumvikane bagiranye ntibabyuzuza abaza badusora tutazi byabaye twarabibabwiye twagiye no ku karere hose baratubwira ngo badushize rugerero nawe baze kuba uri mu isoko bakaza bakaguterura n'ibintu ngo jya mu rugero nta nibanakujyanye bakwereke ngo umwanya ni uyu nguyu baraje baragusohoye gutya nta n'intaguza ngo ucuruze ibyo wari ufite twe byaradutunguye mbese natwe ntabwo twasubiye bibaye byiza bakadusubiza ni uko bitagishoboka twaravuze twararushye bibaye byiza bakadusubiza ariko nta n'ibyo tugitekereza imbogamizi isi zabura guhura na panda gare kandi turi mu isoko ntawe twirukagaho twasoraga nk'uko bikwiye nk'uko babidusabaga ubwo rikumva nyine na mu manda nta cyiza cyabo uretse guhangana n'abayobozi kandi atari na ngombwa inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha naho abantu bataramenyekana bari bitwaje intwaro bateye urugo rw'umuturage wo mu mudugudu wa Mpongoro akagari na Kagatsiro ni mu murenge wa Gihundwe mu karere ka Rusizi maze baharasa umugore arapfa ibi byabaye mu ijoro ryake tariki ya 27 Ukuboza 2020 ubwo uyu muturage witwa bavuga menshi Fidèle yaterwaga n'aba bagizi ba nabi bakica umugore we witwa Mukandayisenga Olive amakuru avuga ko aba bagizi ba nabi binjiye muri uru rugo ahagana saa 3 z'ijoro ngo batangira gusa ku rugo basaba nyir'urugo kubaha imbunda ndetse n'amafaranga ariko nyir'urugo avuga ko nta mbunda atunze ku ruhande rw'ubuyobozi umuyobozi w'akarere ka Rusizi Kayumba Efreme yemeje aya makuru avuga ko uyu mugore yamaze kwitaba Imana nyuma yo kuraswa n'abo bagizi ba nabi uyu Meya Kayumba yavuze ko inzego zibishinzwe zatangiye iperereza bityo abaturage badakwiye gukuka umutima ahubwo bakomeza gufatanya n'inzego z'umutekano kwicungira umutekano batanga amakuru ku gihe naho umubare w'abamaze guhitanwa n'icyorezo cya COVID-19 mu gihugu cy'u Rwanda wamaze kugera kuri 74 ni nyuma y'uko abantu babiri barayibishwe n'iki cyorezo cya COVID-19 Minisiteri y'ubuzima yihanganishije imiryango y'abagabo babiri barimo w'imyaka 96 n'uwa 61 bitabye Imana mu mujyi wa Kigali n'ubwa mbere mu gihugu cy'u Rwanda COVID-19 yahitanye umuntu ukuze cyane kuva icyorezo kibonetse mu gihugu cy'u Rwanda muri Werurwe 2020 Minisante kandi yatangaje ko kuri uyu wa 27 Ukuboza 2020 abantu 153 banduye COVID-19 ni mu bipimo bigera ku 2,502 byafashwe n'umubare uri hejuru cyane muri iki gihe ubwandu bukomeje kwiyongera ndetse bwongeye no kuboneka muri gereza itangazo ryerekana ko abarwayi bashya bakuwe muri Kigali hakuwe 39 Huye hakuwe habagera ku 103 mu bapimwe muri gereza ya Huye Musanze yakurwa 4 Kayonza 2 Rubavu 2 Gicumbi 1 Burera 1 ni nako kandi mu karere ka Nyagatare hakuwe umurwayi umwe Minisiteri y'ubuzima yerekana ko kuva umurwayi wa mbere wa COVID-19 agaragaye mu Rwanda hari ku ya 14 Werurwe 2020 abantu bagera ku 2,970 bamaze kwandura bakaba barakuye mu bipimo bigera ku 716,933 abagera ku 6,289 barakize kuri ubu abakirwaye ni 16,607 mu gihe bamaze kwitaba Imana ari 74 dukomeze twirinde COVID-19 naho ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyatangaje ko cyavuguruye uburyo bwo gusezerera abarwayi ba COVID-19 bitabwaho bari mu ngo uburyo busanzwe buzwi nka home based care bushyirwamo abarwayi batarembye bagakurikiranwa bari mu ngo zabo ubu abarwayi ba COVID-19 batagaragaza ibimenyetso cyangwa babifite ariko ibimenyetso bidakabije bazajya bishyira mu kato k'iminsi 14 nyuma bajye kwa muganga kwisuzumisha
gufatirwa ikizamini hakoreshejwe uburyo bwimbitse bwitwa PCR cyangwa uburyo bwihuse bwa antigen rapid test hanyuma igisubizo nikigaragaza ko batakirwaye bahite basezererwa bakomeza ubuzima busanzwe. Ubuyobozi bw'iki kigo buvuga ko ibi bitandukanye n'uburyo bwari bumenyerewe aho abaganga bajyaga gupimira umurwayi mu rugo hirindwa ko yasohoka akagenda yanduza abo yahuye nabo. Itangazo rya RBC rivuga ko ikigo CDC cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyagaragaje ko umurwayi umaze iminsi 10 atagaragaza ibimenyetso haba afite ibyago bike byo kwanduza abandi bityo akaba ashobora kujya kwisuzumisha bitabaye ko ngombwa ko abaganga bamusangiwe mu rugo ahubwo bakazajya bijyana kwa muganga. Icyakora iri tangazo ivuga ko abahuye n'abarwayi bo bazajya bahita bajya kwisuzumisha kwa muganga bakibimenya bitabaye ngombwa ko bategereza iminsi igera kuri 14. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego minemishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze. Iturize maze ubihahire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Hi Sam, how can I help you? Sam, don't tell me. Want this item be sent by you? Here you are. I want this business to get finished soon. Thank you, Director. As soon as possible. Babjee, abana bafite ubumuga n'abana nk'abandi mubiteho, kuko bafite ubushobozi bwo kuvamo abagabo n'abagore bafite imiryango yabo akamaro n'igihugu muri rusange. Nimubafashe kugera ku ndoto zabo kuko bashoboye kwiga no gukora imirimo itandukanye. Nibuke ko iyo umwana abona umubyeyi amwitayeho ahabwa agaciro mu muryango n'aho atuye bimwongerera imbaraga. Niba umwana wawe avukanye ubumuga cyangwa bukaza akiri muto, ihutire kumujyana kwa muganga kuko byamwongera amahirwe yo kuvurwa agakira. Kandi muzirikane ko Imana yabahaye uwo mwana ngo azababere umugisha. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited. Yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga, kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe. Umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu ibigo by'amashuri, nimuyoba ku rubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye. Wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone, jya ku rubuga www.panda.xyz. Dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation.
Twinjiye makuru avugwa hanze y'u Rwanda ariko tugiye guhera ku nkuru ifite ahuriye n'igihugu cy'u Rwanda. O perezida wa Centrafrica uwo ni Faustin Archange Touadera yashimiye mugenzi we w'u Rwanda ku bufasha bwahawe igihugu cye mu kubungabunga amahoro muri iki gihe bari mu matora y'umukuru w'igihugu n'ayabagize inteko ishinga amategeko ku munsi w'ejo ku cyumweru. Nibwo muri Centrafrica habaye amatora y'umukuru w'igihugu n'ayabagize inteko ishinga amategeko. Aha hari ubwoba bukomeye ko ashobora kuvuka imvururu ziturutse ku bikorwa by'imitwe yitwaje intwaro imaze iminsi ihanganye n'abasirikare ba Loni bari muri icyo gihugu. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bifite abasirikare ndetse n'abapolisi mu butumwa bw'amahoro bwa Loni muri Centrafrica. Mu cyumweru gishize rwohereje izindi ngabo zo kunganiriza ari zisanzwe no guharanira ko amatora aba mu mutuzo. Hari nyuma y'uko inyeshyamba za François Bozize wahoze ari umukuru w'igihugu zagerageje guhirika ubutegetsi nyuma y'uko yangiwe kwiyamamariza kongera kuyobora biturutse ku bihano yafatiwe n'umuryango w'abibumbye. Touadera yiyambaje ibihugu by'inshuti birimo n'u Rwanda rufata umwanzuro wo kohereza ingabo zirindi zari zisanzweyo zikanabungabunga amahoro ku munsi ubanziriza Noheli. Muri iki gihugu u Rwanda rwohereje izindi ngabo 300 nazo zari mu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo. Perezida Touadera nyuma yo gutora kuri iki cyumweru ubwo ni ku munsi w'ejo yabwiye abanyamakuru ko ashimira u Rwanda na Perezida Paul Kagame kubw'umusanzu we mu bikorwa byo kubungabunga amahoro muri Centrafrica. Yagize ati ndashimira byimezeyo Perezida Paul Kagame guverinoma y'u Rwanda n'abanyarwanda ku bufasha bwabo mu bijyanye no kubungabunga umutekano muri uru rugendo ruzafasha abanya Centrafrica kwihitiramo abayobozi babo mu mutuzo. Ati mu by'ukuri mwarakoze cyane. U Rwanda rufite ingabo mu butumwa bwa Minisca zifasha kubungabunga amahoro mu gihugu. Ati ndabashima byimazeyo. Mu mujyi wa Bangui amatora yabaye mu mahoro kuko mu bice hafi ya byose byawo ingabo z'u Rwanda zari ziryamiye amajanja ziteguye kuburizamo igikorwa icyo ari cyo cyose cyari guhungabanya umutekano. Naho ku rundi ruhande François Bozize yasabye abamushyigikiye kutitabira amatora yo ku cyumweru. Ikindi kandi hari uduce bivugwa ko amatora atagenze neza kubera gutinya imvururu zahaboneka. Naho umubare w'abanduye icyorezo cya COVID-19 muri Afrika y'Epfo wamaze kurenga miliyoni. Iki gihugu kibi cya mbere ku mugabane wa Afrika kigize ubwandu bwinshi. Ku cyumweru nibwo Minisitiri w'Ubuzima muri Afrika y'Epfo Zweli Mkhize yatangaje ko umubare w'abanduye COVID-19 muri icyo gihugu ugera kuri miliyoni 1,400,000 n'abantu 413 ndetse n'abo kimaze guhitana bakaba barenga 2,026. Uyu mubare w'abandura COVID-19 warushijeho kwiyongera mu byumweru bibiri bishize aho nibura buri munsi handuraga ababarirwa mu 11,000 ndetse kuva ku wa gatanu w'icyumweru dusoje nibura handuraga ababarirwa mu 14. Zimwe mu mpamvu zishyirwa mu majwi zatumye coronavirus ikomeza gukwirakwira ku kigero kiri hejuru nuko muri iki gihugu habonetsemo ubwoko bushya bw'iyi virusi cyane ko bwandura cyane ugereranyije n'iyari isanzwe. Kubera umubare w'abandura ukomeje gutumbagira byitezwe ko Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa ari buvuga ijambo rikubiyemo ingamba nshya zo gukomeza kwirinda COVID-19. Naho umwe mu barinzi ba Bobi Wine Francis Ssentezakaribara waruzwe nka Frank yapfuye ku munsi w'ejo ku cyumweru tariki 27 Ukuboza 2020 ni nyuma yo kugongwa n'imodoka y'inzego z'umutekano. Amakuru y'urupfu rwe yatangajwe na Bobi Wine ku imodoka ya gisirikare ifite plaque H4DF 2382 yagonze umurinzi we waruzwe ku izina rya Frank. Uyu Frank yagonzwe ari kumwe na Bobi Wine ubwo bari bakuye umunyamakuru Kasirye Ashraf Masaka bamujyanye mu bitaro bikuru i Kampala kugira ngo ahabwe ubuvuzi bwisumbuye ni nyuma y'ibikomere by'amasasu yatewe n'inzego z'umutekano. Uyu Robert Kyagulanyi wamenyekanye nka Bobi Wine ahataniye na Yoweri Kaguta Museveni kuzayobora Uganda mu matora azaba ku itariki ya 14 Mutarama umwaka utaha w'2021.
Naho nyuma y'impaka ndende no kwinangira, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yashyize yemeza ingengo y'imari ya Amerika ingana na miliyari 2,300,000,000 y'amadolari ya Amerika, nyuma yo gutangaza ko abona hari byinshi bikwiye kunozwa ndetse akavuga ko ashobora gukoresha ububasha afite akanga no kubisinyaho. Ingengo y'imari mu bice bibiri, kimwe cya miliyari 1,400,000,000 y'amadolari kigizwe kizakoreshwa na Leta mu bikorwa byayo, ni mu gikindi gice cya miliyari 900,000,000 kizakoreshwa mu kugoboka Abanyamerika batakaje imirimo yabo kubera ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Muri aya mafaranga, Leta iteganya ko Abanyamerika binjiza hari munsi y'75,000,000 by'amadolari ku mwaka, bazahabwa amadolari 600,000 yo kubagoboka, ikintu Trump avuga ko kidakwiriye kuko yashakaga ko bo bazahabwa amadolari 2,000,000. Amakuru avuga ko Trump yavuye kwizima bitewe n'igitutu yaterwaga na bamwe mu bagize ishyaka ngo bamushwishurije ko batazamujya inyuma naramuka yanze gusinya ingengo y'imari. Andi makuru avuga ko Trump yabwiwe ko uko akomeza kwanga gusinya ingengo y'imari hari karushaho kugaragara nk'umuntu udashobotse, bamusaba gukora uko ashoboye akayemeza mbere y'uko umwaka urangira. Uyu Perezida Donald Trump we yavugaga ko Leta ikwiye gukoresha amafaranga agenewe gutera inkunga ibindi bihugu agahabwa Abanyamerika bagizweho ingaruka na COVID-19. Iki gitekerezo ariko cyamaganiwe kure n'abagize ishyaka rye, aho bamubwiye ko ibyo bikorwa bidashoboka. Amakuru twabateguriye kuri uyu munsi munyemere tuyasoreze ku mibare yamaze kwandura COVID-19 ku isi. Kuri ubu 81,200,000 n'abantu 929, abo bose bamaze kwandura COVID-19. Muri bo 1,770,000 n'abantu 379, COVID-19 imaze kubahitana. Ni nako kandi 157,353 n'abantu 921, abo bose bakize COVID-19. Ingamba rero zirakomeje mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Abaturarwanda, abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange, turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi. Zima ruri ku buhanga bw'ibyuma, indi gahunda y'amakuru ni ku isaha saa 12 z'umugoroba, ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Mukomeze munogerwe na gahunda nziza BTN TV yabateguriye, mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mugire ibihe byiza.